umusaza nyiridandi sezari yaje kwibuka umwana we nyiridandi alemolisi wigaga ahantu yari kaminuza nkuru y'u rwanda ishami rya huye ahitwaga icyo gihe butare wishwe muri jenoside yakorewe abatutsi nyiridandi alain alemolisi kuza kwiga muri kaminuza nkuru y'u rwanda ari naho yiciwe umubyeyi we avuga ko byabangijijwe n'akandi karengane yari yarakorewe ubwo yari gankwaga umwanya wa mbere yari yagize mu bizamini bisoza amashuri yisumbuye umwanya wari kumuhesha buruse yo kujya kwiga mu mahanga yarangije imanite ari uwa mbere muri Sedo kigali hanyuma za kugira ikibazo sinzi ukuntu babigenjeje uyu wazangiza guhura uwa mbere mu rugunga wajya kwiga ahitwa bizaso mu bufaransa ariko muri sida bamuhamagara ari ku mwanya wa gatatu umwana yaje amubaye cyane kubera ko bamutwaye umwanya bakabona umunyeshuri sinzi uwo ari we mu mateka y'itegurwa rya jenoside yakorewe abatutsi yagiye agaragazwa muri iki gikorwa cyo kwibuka hagarutswe ku mashyirahamwe yari yarashinzwe agamije kwigisha urwango gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi muri iyo hagarutswe nko ku ryitwaga cerfure de repubulike porogeresiste ryarimo n'abarimu ba kaminuza n'iryitwaga Cercle des intelectuweres ryarimo abarimu n'abanyeshuri ba kaminuza purofe ryambabaje alexander umuyobozi wa kaminuza y'u rwanda asaba abarimu n'abanyeshuri gukoresha neza ubumenyi bahabwa bukabafasha kugira ubumuntu kugira ngo bitandukanye n’ababanjirije bakoresheje nabo ubumenyi bwabo bakagira uruhare mu gusenya igihugu ni ugukora ibishoboka byose kugira ngo ya masomo twigisha cyangwa twiga twongereho ibijyanye no kwigisha abantu ubumuntu kuko kumenya ubwenge muntu ufite ntacyo bimaze kugira tubyita tekinoroji cyangwa ikoranabuhanga ritajyanye n'ubu muntu ririmbura abantu aho kugira ngo ribubake mukashyaka ange umwari na mutijema veniste abanyeshuri bakaba n'urubyiruko biga muri kaminuza y'u rwanda ishami rya huye bavuga ko bahereye kuri bagenzi babo bagize uruhare muri jenoside yakorera abatutsi bo bafite bazabukoresha mu ba kubaka igihugu muri rusange no kurwanya abakwirakwiza ku ingengabitekerezo ya jenoside n'abahakana bakanapfobya baka na jenoside yakorewe abatutsi urubyiruko usanga percentage ndende ari rwo rukoresha social media kandi n'abapfobya tumaze kubona ko bakoresha social media cyane numva tugomba kuhaca natwe tukabasubiza ikindi tukarushaho kwandika ibitabo kuko ntihakwiye kugira ngo habeho abantu bandika ibitabo bipfobya natwe dushobora kwandika ibyo bitabo tukarushaho gusobanurira abato bacu bari hasi ayo mateka yaranze igihugu cy'u rwanda hano haca abantu b'intiti bakwiye kuba ari intangarugero muri sosiyete ariko hari ababikoresheje mu bibi ntwa rero nkatwe nk'abanyeshuri twiga hano ndetse n'urubyiruko muri rusange tugomba kuvoma ubumenyi ariko kandi ibyo tuhakora tujya kubikoresha muri sosiyete kugira ngo tubake u rwanda rwacu twifuza aba ari abarimu abanyeshuri n'abakozi be kaminuza nkuru y'u rwanda biciwe mu ishami ryayo aha mu karere ka huye bashinguye mu rwibutso rwa kaminuza basaga magana ane kariseye bariste televiziyo y'u rwanda mu karere ka huye